Mwiriweho. Injira. Mwiriwe neza. Yego, makuru ki? Ni meza. Kaze neza, urisanga. Icara se. Urakoze. Siko nari ntangiye kwiheba ngira ngo ntukije. Uyu mugoroba noneho turafurahira muri Panafurika, nta yindi gahunda. Nyamara ibyo uvuga byose genda uva nta ntege mfite. Sinzi uko numva ameze. Wazize iki se? Wariraye se? Wari kumwe nande? Si ukurirara, ni ibindi. Ibindi biki? Yewe, ndumva nabuze aho mbihera. Humura yewe, niba niko sarimbwire. Oya, si ibyo, ahubwo maze iminsi mpindurwa buri kanya, ndetse ndabikeka amababa. Kandi wasanga ari malariya ishaka kugusagarira. Oya, nsigaye ngira iseseme bidasanzwe, n'ibiribwa bimwe na bimwe numva ntakibishaka. Yu, niyo ntiwirirwe ubaza. Hano mu Muhima n'ubundi iraheze kubera imibu myinshi yisha muri kiriya gishanga. Niyo rwose. Yewe, ntabwo ari malariya. Oya, niyo. Dore nk'ubu sinshobora kwihanganira umwuka w'ibijumba bitetse, ahubwo numva nabihekenya bibisi. Ya, tabara wowe kanyabwa we, tabara, niyo. Ahubwo jya kwifatisha amaraso, naho ubundi Ntabwo ari yakurenga. byo yewe. Niyo. Ntabwo ari byo rero. Kandi wasanga Urabyirengagiza kandi bikureba. Bitandeba se? Oh, ubu se upfuye ntibyambabaza? Oya Seruge, oya, wikomeza kumpata malariya kandi indwara ndwaye ari wowe wayinteye. Ibimenyetso mfite ni iby'umuntu utwite, nanjye ndabyiyumvamo. Gusa ushaka kuvuga ko Ko wanteye inda. Ahubwo gira vuba unkize amenyo y'abasetsi. Ese nijoro batinye kumbwira? Si ukukurongora uvuga? Ijoro nsanzwe mbyiteze, nta kibazo biteye da. Oh. Hanyuma se tuzabitunganya ryari ko bitangiye kunkomerana? Vuba aha rwose. Reka ahubwo twisohokere, iyo tuzaba tubisubiramo. Aha nzaba ndora n'umwana w'Umunyarwanda. Oya, bibe byihoreye, ngwino twigendere, bizabyikora.